umuntu bita ngo coach Gaeli yarebye neza asanga umubano bitkira afitanye n'umugore wiwe nago muhagije bari gutinya abantu bazababo aba bantu babonye ko uyu muryango uzagera mu muziki kure cyane ugasiba ni studio yabo baravuga ngo reka tubatandukanye ya management irakubwiye iyi minsi bivuga ngo batandukanyije Nessa barimo baramuhamagara ngo ajye muri 155M kuko bako bakeneye muraperi urumva w'umukobwa kugira ngo bagere icyo bitanga gender balance ariko bakirengagiza yuko n'umugabo bitkira ahari kandi uramutakajeho n'imbaraga zikomeye cyane nawe ibaze neza yo management yari barashaka umugore we ariko ntago bashaka bitkira breaking news akambabwire neza abanyamakuru bagiye muri conference babaha amafaranga kugira ngo batabaze ibibazo urumva ni ibintu byose bavuga babiceceke kugira ngo bagende bavuga ibyo babwiye nyine babyemeye ibyo ntago ndi biceceke ibyo ngiye ndabivuga nabyo amafaranga nyine amaze kumenya n'umubare wayo ni 10,000 man ibaze kugira ugambanira igihugu ku 10,000 Prince Kizzy yagiye ajya muri 155 kugira ngo musinyishe abakamiliyoni 50 barazimwima bamuha 30 araturumbuka ajya kwirukanga bajya gushinga studio Prince Kizzy ngiye nirwa mbungira ama studio nidura nuzanyanga in entertainment ibyo ndi kuvuga ni ibintu byabayeho coach Gaeli uyu ngo bari kwanga ninjije reka nkunyeho ubundi bareze neza ko urumva yahiye na utayiryaho nyuma yo kuzana abantu benshi ngo bajya kuvugira ama entertainment kandi uko tabitambika ngo bishoboke bose nago hamafaranga ngo bishoboke ibintu leta bihindura topic kavukirwa nanjye murana mu kugira ngo nanjye mbavuge neza kuberako abantu bagiye kuvuga neza cyaranze suko rero bwumva nacyo uzaba na ruswa ngiye caka cyangwa waje ari kugira ngo ushake abo abagutse ahubwo ngiye kitazira kimwe ari amafaranga no yameza nzayarya ngiye ngaruka noneho mbivuge no kwimbira kamera hanga Yes, reka nyabusonze mbivuze gukomeza kugwa neza aho muwa muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo urugendo rwo turakomeje kugira ngo twuzuze 1,300,000 byagezemo rero mudufashe kugira ngo dukore subscribe n'ukuri mwamfuramwe naho amakuru yo nakagaruka tuzatubagezaho byinshi nyine twa Bure Jason nge mukomeje kujya mubona mu biganiro tubagezeho bitandukanye aho mbabwira ngo Imana ikomeze ibagure muri byose mukora Imana ikomeze ibahe umugisha ndetse natwe tutisize ndi kumwe nakavukire cyangwa se Mark Mob wabubona kavukire y'inyamirambo umwana wo muri Karabaye kucyo tuganira utagiye uvuga ko kavukire y'inyamirambo ariko ni byiza kubera yuko kavukire y'inyamirambo uvuga ati shyiraho nanone uvuga ati muhire gishyiraho ngo kavukire nyamirambo itugeza muri 60 bya cyano kubera achievement rega nabakire batangira bambona nese uragira ngo nzabeho nihishe ubunaje gusanga gukora umuziki ni byiza ariko nanone kizabona akantu ka YouTube ni nabyo ntarebe yego kuko 60 urimo uravuga ongeye ko kavukire nyamirambo yabikoze ariko nawe ujye umenya ko hano hantu ameza ngayo urahamara rega tangiye kune Ako man. Mbitara tubyuzuye uko zanigiye kingana gute. Je abanyamakuru mwamwe nago mwangira nk'uramunika ngo nitunarite ngiye ntago wambwira ibyo bigambo man. Urumva? Ngiye ntago mwangira nk'uramunika. Nese waje ari wo 10. Ubu se wageze bona nzanga nkatangira kuvanga izindi entertainment ariyo mujya gusubscribing. Cyabajya basubscribe kuri Match TV. Ah nese aho nibazaho ni ujye bivuga. Nese izindi entertainment kare cyo nange nyivuga nk'agati yingi yakaba yihora buri munsi. Eh. Aba kera kirwe rwambona hanga abantu rwa bambwira abagira ngicano ni yange. Ah, biragukoraho. Aho gwe biragukoraho. Ushaka kugenda n'ushaka kugenda njenge nkwatsa imiri ryo menye ko. Harya harya njye nange nange ngo harya ngo rimideni harya. Muhire, uyu nguyu no munsi mwiza. Eh. Ushaka kugenda tuganire tudasakuza nta namagambo arimo araterwa hanga. Mhm. Nge ntangira mbabwira ngo ndi yakavukire nyamirambo producer Mike Mob. Man. Nimugora narende ku ikiganiro. Muhire. Bara ukirekuye ku izindi entertainment itarana yivuga azi ko urugira n'agaseko shako bisaga twe nyongera ni wamfura we mbaye gakuntu seka neza nikoye ntago nenze ko urugira usi no kwita gasenge ko kwamfura we ako gaseko gafite copyright
hagira ndi muntu uzagaseka maze azabibone twikomereze wa mfura we maze ubuga iby'inseko waho ngaho nago uzi yandi bo baravugizamo induzo zo nseko zitera undi mu barabahata iyo muntu aramuhatiriza bamuhata eh nigo yisetsa kuri akuntu ngiye nsanze narakoze niko so gusekera ngiye muhire nkubwiza ukora kugira nsekera wamenera eh ubyango byemere ese gutangiye kurakara ikigero cyo kitaratangira kandi nese so utangiye kuncharging twitangirire kavuki twitangirire ese guseka ubundi wakora udaseka muhire muri mundi mama deni y'umunsi va mwamagamba tujye mu kiganiro ejo bundi ubwo natahaga umbwira kugiye kumagata iki wampaye note y'igihumbi umva se kubwire abantu bajye amenya ibintu mudukorera ndazamuka ngeze araruguru nihura n'ahantu bacuza akaji navuga nawe kugira ngo ngiye nzamuke nijwe n'inzara kigihumbi guri kumanya itega mu moto ningwe n'amakaji ndaje mbikubwira turi kuraseka yego kuri lisite y'amadeni ndiho muhire n'ubuhumbi umpereza inoti y'igihumbi iyo ntago ari inoti yakwiye guhaga umuntu akavukira muhire uracyandi imideni ariko ze kutangiye kujya none unshinje amakosa niko ye itike y'igihumbi nta kintu yamarira iki kintu nshaka kubwira itike y'igihumbi kuri ese ahantu ari ugiye kujya ubiri ngo bakwandikira baguta amafaranga ukavukira nta mudiaspora ngira uzaba nta mudiaspora ragutamo wowe kujya kujya kare kuzaba uyu muhungu wanyandikiye urumva ntabwo ndumuvuga izina yambwiye ko muziranye byagenze bite yakubwiye ngo iki yarambwiye ngo uyu mushuti wawe namutayemo ngo muzavugane ese yanaye ko wamwandikiye yanaye muzana nimero tumubaze nonaha ntabwo amaye nimero ye yakwandikiye kukize kuri Instagram nyine neza Instagram yakubwiye ngo iki sara message sana message fone yanjye yazimye utangiye guseka fone yanjye yazimye ya turazana chaki nukuri yazimye uzambeke ngo yanayemo ngo tuze kuvugana yakuzabaze kandi nimero yawe uyitanga mu kiganiro bayuze bayizi bayuze wava kuri liste wava kuri liste abantu bandi b'amadeni gusa ariko umenye neza ko amafaranga mbwe ko bayaguha genda uni mideni nawe reka reka uzabaze homuzamura neza twigendere tutangire kavuke yego zamura urumva ugenda utanga urumva ibitekerezo byawe kugira ngo abantu bakumva neza bakurikira amashusho entertainment bamenye neza yuko urumva ikiganiro ari icy'ingenzi uyu munsi wadutegura icyo ushaka vuke uyu munsi ikintu aguteguri ndashaka kugira ngo tuganire urumva kuri ibyo ngiye muranzana navuze ko ngiye aho nzabona hari amatiku n'amagambo yora yaka ngiye aho ngaho ntabwo nzigira amarenga narababwiye ngo abanyarwanda bakunda kwita ku bintu bidafite agaciro by'ubugoryi by'ubumara bidafite azedi aka kaka tuvuye ku kintu kigenda gicumbagira cyayaka turarenga tujya ku kibita dore imbogo gitangiye kuyakirenga imihanda kuko nahagurutse kavukire nkavuga natuza ngo ngere amahoro n'umutekano mu minota mike cyane ngiye kubona mbona haje ikindi uwo ni ndese kandi uyu muvuga gutyo nabonye afite amakare yavuze ko buri muntu wese uramuvuga tayarahita muti mvuto ubwo tumutaru niba uburoka aragenda ry'ibigori mpaka ubuzima bwe bwose igihe cyose kuko kubwira ko abatinganyi bafite imbaraga zo kuba bavuga ngo barabazirikisha ibiboko birabakubitwa ngo yambite kugenda nimugoroba kandi ntago nzi ntago ari mu gihugu cy'u Rwanda aho ngaho kuko mu Rwanda ibyo ntago bibaho afite ikintu cya yamuteye aya magambo ngiye kubwira nge ndayakesha ibinyamakuru byinshi cyane muhire ndakumva muri mundi mamadeni uyu munsi ngiye gushyiramo umuntu witwa Eric Semuhungu yageze mu Rwanda ejo bundi ngo benshi babajwe n'uko babonye cyangwa se batungwe n'uko babonye yaje atambaye amapingu ngo bereke se muri ngo azaze yambaye amapingu ikintu bavuze ni kimwe abantu bemera kotinga bavuga yuko urumva amakuru ngende kuri ku manda bari kumbwira yuko mu Rwanda hanga hana tegeko riha nabatinganya rihari kandi iyo kintu dumba mbere ko ajya gukora ko post zanjye cyagihe yaravuze ngo mu Rwanda se undi abatinganya bemeye cyangwa ntago bemewe ibyo nabyo tuzi ngahita yivuguruza ngo bararakaye warirakaje ngo navuze ngo ngibiri byose by'ubutinganyi mwagiye muzana uhita uvuga ngo ntago uzongera compostinga ndabyemera mana icyaka kiranyije tegereza nyine ubwo bazane ka kaji kawe Eric Semuhungu uyu nguyu ni umuntu aturutse hanze aza nta mapingu yambaye abantu benshi baratingura kandi uyu nguyu bavuga yuko yafashe akana urumva amagambo ndi gukura ntago ari njye mbivuze ibi ni ibindi kuri social media mwese mwabonye urumva yego iriya press conference yabaye yiwe kuri uruga rwa X ni Instagram live ntago ari Instagram live man
Ibisanje ntago ndi kuvuga ndi kuvuga kuyunga bitago difade byavuze. Cyangwa kuvuga ibyo ntago. Godfather yarahamagaje abantu bose aravuga ati kuko na Shadi bibintu yaje mwandiko. Iran space. Shadi ibintu yabijemo. Yego. Nesereka nkubaza. Niba ndi ikigori kuko urumva kavukiye nkaba nabwenge ngira. Ikibazo ntago mfite ariko yaje n'amapingu yambaye. Mhm. Kuko nakintu bintu nkwaye ngiye uriya nayo ni kavukire. Aje yambaye amapingu nakiri byamfasha nandikiri byamarira. Mhm. Je ntago nanga batinganye imana. Nanga ibyo bakora. Eric Semungu kuyaje mu Rwanda atambaye amapingu nta kintu bitwaye. Mhm. Ahubwo ikibazo kirimo mu ndimo amadere njye ndikwibaza. Kubera iki abanyamakuru bose mwagiye gukora batewe ikamera byabo bari rukana. Eric Semungu nakayega kuryo uzu yakoze mu Rwanda avuga ngo yazamuye made in Rwanda. Ibingira kabyo nabonaga na sketeje muri tukuvugani. Urumva? Sketeje muri tukugana turi kuganira twa turavuga ati made in mirapfa. Irimo irapfa muhira ukiyanagura icyo ndabizi neza icyo izuba ryaje urumva ariko mu gitara abasha kugira ngo uje kwa location nziza rega nyine kandi nkuvugira mu gitara abasha kugira ngo ugende wa location nziza urumva izuba riguturubikira ngaha hamwe nyine yego byese nakundi twakomeje nge na cyari kwatsumura kuri umuntu bitase muhungu undi mideni ese ubundi ni igiki wakoze kizima kuburyo abantu bavuga ngo urumva ibinyamakuru biratera kamera ejo mu gitondo njya kubona mbona abayobozi batangiye kuganira Semungu ariko ajya afasha abana njya harabana njya bugiye yego yego usungu ni Jade wagiye gufata imbo bakazishyira ku manda bakagaburira sasa bakazigaburira cyaje kuri icyo gikorwa yo waragikoze gikora se mfite ikiko nayo nafite bayaburugeje none se kuki ushaka kuzana ibyo bintu kandi abari bikoze baha bahari umva ubwire amafaranga agenda nifite ko yaribwe ahubwo agira kujya kwibaza Philip Peter kubera yuko akakanya aya mafaranga niwe umuyarya ariko nayo turaza guhora ku manda mu mwanya muto niko nakubwiye bitewe nuko urumva abantu bagiye baza iby'ibintu byo kugira ngo bahindure kandi mwibuke neza sisteme nababwiye kugira ngo dusibe amacano ndacyayiriho sugiye ngo narebagiwe nabwiye abantu bose ndashaka kujya mu nyandikire ibitekerezo byanjye kubera yuko ndashaka kugira ngo izicano mbere kuko batera sureke tuzi banning winyanga winyanga man twikomereza ereka se mpunga ni mideni uyu muntu muri mu ndimo madeni reka se muhungu kuna ndimo deni nuko bari kuyu muntu nta gikorwa kizima yakoze yavuze umva none n'ibintu mvisha avuga ngo ngiye nyina comedy ngo ndateka nese hari basi n'ibiryo nabinywe rwose wowe ukina comedy cyangwa urateka wowe nge se nyina comedy yakoze ngiye se muhungu akorobwe ko ngiye banzwe ibyo bintu se wahagaruka bihamya koko niba ari byo ngiye nago nakubwiye ko ngiye ba ako ntago njya mpfungisha ubu ye ukomeza umushinje icyaha nago umushinje icyaha se muhungu nge eh ana makuru akuye ku muhanda kandi kwanze nusha kugera kuvuga amagambo reka se muhungu avuga yuko urumva ibi ngi ngiye kuvugana nabihagazeho yavuga yuko yarashatse n'umugabo urumva yego ndese nago amaraga n'umugabo nibyo umugabo we yitabye imana sina namoze yitabye imana umugabo w'umuzungu wamujyanye ngo muri Amerika winzengurutse kuri iyo story ndashaka ya tuganire neza uri kuvuga ibi ngibi kuva hano Nyamirambo kugeza Kimironko kuzamuka biryogo urumva abantu bose bavuga ngo uyu muntu waje wifotoza none nabonye n'amavideo yambaye ubusa ako ntago unatekereza funga kurebe neza ibintu murakorera societe y'abana titozo ngo barasisakaje ngo ni ba jihad n'abantu zango bazisakaje niyo makuru ari kuvuga jihad ashaka kugira ngo ugire nk'ari umuntu mwiza atekeje kugira ngo supporting societe kandi nawe byo akora ntagari neza niwe umuntu ari shuti yawe muvuga ko mwasangiraga donido urumva bikabyarangi muhinduye wagiye ku Rwanda rutsinda nyine ibyo nakubwiye nyine itangaza makuru y'iminsi baraza waza ufite umufungo gatagukunda bigata binjyana nge kwanze nge no kuvuga kuri ibi bintu mundi ba madeni aka kanya nge gute nzara mu kire wa mbere nge mvuga yuko ibitekerezo byabo na hantu bizigiye byose sosiyete nyarwanda aba manager nkahita za ku muntu bita ngo coach Gayeri mugabo so ufite studio ushaka kumuvuga iki kandi coach Gayeri Nawe nyari giye afata abantu benshi abashyira mu cyo bita igisako. Abashyira mu kizuru kiziga cyabo mani maniga. Abashyira mu kiziga cyabo. Aho usanga n'umwana wese ujya reka reka aho ikintu ari gusanga hariya kugira ngo ujyemo bisaba kugira ngo ufite ikintu cy'igicik take wakinnye. Ikimeni cyabo akiri ukuntu bafite ikintu bakora ibintu byabo. Nese nkubwira ibi bintu. Umu producer bajye bazamara ukabona bakoze tournament amarushanwa yabaye bavuga ati mutose ndatinze reka tumujyane. Ninde? Nese uzajya gukompeta nakoze. Koze sari ku rwego rwanje. Cyaburi kwa nabere mbari kubo. Ejo bumva ishimi rifata ku mavuta yavuze. Bagiye kubaza ibiba abantu baro bibaje. Iyo beat ushaka kujya ku rwego rwabo nawe. Inde? Hari yo beat bose. Real beat? Real beat yananyiriyo.
Nyirubwo nyiri yabonye urwego rwawe nyine nawe. Nyiri yo ugira nkari umuntu wa Dani ngo ntago tuzahura. Nari nanjye sinshaka tuzahura. Singishaka tunahura nigire mu itangaza makuru. Ubwo uraho nyine ubwo ntago warumva ibihangano byawe. Nari se kavukira umva ngo ubwirire gutya guhura n'umuntu tarahuza ibiganiro byacyo zo mwereka ibikorwa. Ariko wundi wakoze ze ndirimbo. Nge nakoze indirimbo nyinshi cyane murazizi mu iki gihugu. Kigali wacu zararyoshye. Iyo ninde wayikoze? Nge na Paco. Ukurumva ko shako ari Paco ayikoze nawe ukaza nawe ushyiramo ushyiramo iki? Ako wajyuganya amagambo nk'ayo ngayo. Wose mbega umuntu atakaza kujya gukora igikorwa? Nibwo twikomereze rero. Uragira ngo sinabagirwa yuko ibintu barimo baravuga ngende mena umuceri wose. Aka kanya ibintu iyo bigeze ku muryango ibintu birahinduka. Muhire jya ugabanya amagambo. Urebe neza abantu bafite imiryango yubatse ihamye ifashe bafite n'icyo arimo arageraho. Bari gushaka ko bahera mu mizi babazi bashaka kugira ngo bazingure. Iyi nkuru ya Bitcoin ndaje mbita nanayivuga nayo. Mushaka n'icyo sura muhungu ko ndi mama deni. Coach Deni undi mideni. Kubera yuko wafashe umuntu bitabati makaca umwigisha yuko azajya kuvugira ku mihanda niyo bigenze gutyo arahaguruka agahagarara. Ni byiza wigira inama nziza kubera ko abangaba ni abantu bakoze itanura nabo bazi kuvuga. Ariko nawe kavukira ntabwo uruza kunca imbere kubera ko ibintu twari tufitemo agahinda. Kuva Nyamirambo umwaka w'2012 hari abantu baze kureka umuziki cyangwa ngo bagire ikintu batanga amana mu muziki. Abana baze bari kure n'abafate wese wakoze icyo niyo andi wafashije. Ceceka nkubwire muhire kikanya amagambo kuva Nyamirambo kavukira nta muntu utanze wakoze igisufi wubatse ikikira gusa uko ni kubwira yuko abantu nkabazo trap bakoze ni burwa makombe zirandimo nago aho wahagurutse zo trap ni bari rwanyeho yigeze ubugira icyo yirwana iki kari kavukira zageze ku gyozo ako urageye nteranya nazo ngeze zo trap ndushaka ku muntu nawe kwera kiri ko akubonye ko yose ari guhitinga umva nkubwire eh gabanya amagambo aya mukanya nange nuze kunshicikisha uvuga ibitari byo ndajya nkumva ndajya nkwanjye nkukatira umaze kubona kate y'imbere ari ku rwego rwiza zari ku rwego rwiza ariko wagira ngo bagutamitse nawe wigeze wumva avuga amagambo se nk'ayo uvuga rero gutamitse wowe inde coach gera gutamitse ndabikeneye se amakuru ndi gukora ku mpande uva reka mpita mwana breaking news uyu nguyu urumva chacha kasenyene coach gera ndi midende coach gera uyu nguyu umunyamakuru azuje kuvuga afata ibicere kaza kamutereka mu runwa agahita ceceka ubwo nawe nawe bazaya guwahumura reka negereze wenda ndeye kwimukira witwa Keniwe indwara abarwaye gutanga amafaranga nange izangira ubwo se bazaya guhara ubona yakwiriye ariko ngiye sinshaka n'amafaranga yakavukire ngiye zimbajiro neza iyo mpamvu ushaho waburaye uzu utana resikayite niko yavuze yee ndabyemera twe twemeye kugira ngo tuze gukora ibiganiro twaburaye bito n'ukuri dufite entertainment si niyo munsi mbikoze nzanabikora n'undi munsi n'undi munsi n'undi munsi n'undi munsi ntabwo uzatokagwa mu nzira rero ejo ndi kwamaye igihumbi ntabwo nari kubikubwira ugatangiye kwisetsa wambonye nk'ikigoryi n'ibintu mvuze byose ubibona nk'ari ubugoryi muhire yerekane ko urumuro kuri coach gaheri ibintu abimenye neza we gutekereza coach gaheri ni umuntu ugama muri kumwe wita Keni ufata amafaranga akajya kohereza abantu kugira ngo bakunde baceceke hamwe rero uyu nguyu bita Dekati nawe yakuziye yavuze kuri injiji ibaze umuntu nk'aho ufite amafaranga angana gutyo uri kugera ukubakisha bita ngo sky uramena amafaranga mu gihugu ibintu bigacamo neza abakire baragukunda bagenzi bawe gatete atagiye kuza gutaha nuza Kigali Universal ntabwo wabibonye Jimmy Gatete uyu nguyu ni ahashize ahubwo bagakwiye kumwoha bitewe n'ibintu akorera igihugu cy'u Rwanda kubera ko entertainment irimo angana ntabwo naje gusenya naje kubaka aho kugira ngo nzere Semuhungu wazana uyu nguyu Gatete Jimmy ubyangu byemere kubera ko ugenda ukubwira muhire ni ibintu byumvikana abantu benshi abanyarwanda aha ngaha bafite ibitwi bituzuye wagira ngo byagiye bicikacika kubera yuko iyo ufashe ibitekerezo abantu bagenda batanga abenshi bigenda bivuga ku bantu urumva bazana abantu badafite gahunda muri entertainment ari ugasanga abanyamakuru umwe mubiri inyuma gute se kandi ubu se nk'ubungubu nkaho utangiye kumbwira inkuru ya Semuhungu yuko ngo agiye gufata akana kagahenesha ibyo sibyo nigeze mbivuga jyewe wari uhari mu nkuru iki ngiye navuga ko njavuga Semuhungu utangira ushyanuka uvuga ukuntu urumva wamuhenesheje ngo agafata akana kakamuzara atamutera amapingu ibyo ni bindeba ngiye kuganya amagambo yawe ese kutangiye kunshije ibyo navuze ibi ntabwo rero bivuze bivuze ryari usubize ikiganiro kirimo murebe neza barabyumva coach Gaheri uyu nguba ariko ngo ninjije reka nkunyeho ubundi abarize neza ko urumva yahiye nawe utayiryaho nyuma yo kuzana abantu benshi ngo bajye bakuvugira muri entertainment kandi uko utabitambika ngo bishoboke bose ntabwo aha amafaranga ngo bishoboke ibintu ahita bihindura topic
kavukirwe nanjye muranama kugira ngo nanjye mvuge neza kuberako abantu bagejwe bavuga neza byaranze ruswa rero bwumva nacyo uzaba na ruswa ngiye chaka cyangwa waje ari kugira ngo ushake abagutse ahubwo ngiye iki tutazira kimwe ari amafaranga no yameza nzayarya ngiye ngaruka none mbivuge no kwimbira kamera hanga uko nyiri ubwo risi niche ngiye nago ndi snitch none sugo ngiye byo nchaka niterambere kubana b'inyamirambo ejo muri ngera sika tuturi kuganira twaravuze ngo urumva umuziki urimo rafa benese se ko yamuvuze none uramukizwa ni hama hamwe nyine se nkubwire we na muntu ukuzi wasagaruka na muntu ukumenya wo mundi bamadeni ngo nawo uzajya kumva yamenye kana aza kambuye wanza zananyishyura uregurisha se nge nago nigurisha ako uruko bya byakera bajya gabamara dukoma twakera ngo sinigurisha ku mihanda n'ukucyapa no kubyapa nge sinigurisha nuzanzanira ibiraya hangaha ugiye kunyanyiza bikira nkabyo uyu ngo se mungu aturutse hariya yaje rero gafite igitekerezo cyo kugira ngo abe umwe influencer yese ure influencing iki urateka twiye tukubona guteka susuko nta handu ugeze kwiga nani kigo nakwamariza kiga uvuga nganga bazamuhaye akazi sakaza kugutekera ati aha uragira ngo bazampe bya binini nange nsige bansinzirije ah nese undura kana ko atazi guteka ubundi urabizenze kwiyomomya bumenye naye agira wese urabizi neza kuri kubihakana none se kare watangiye uvuga ngo bavuze ko azi guteka abantu ko bavuga kandi barabyemera nabonye interview yari maravuga ngo arateka ngo kuki uvuga ko atazi guteka wizana mu ibiganiro ibiganiro byo mumushaka kugira ngo abantu baganire wumve ko nazi guteka uyu ko nagaze guteka nibi nakora ntago bizwe mwariganye se cyahigiye aho higiye urahazi ahubwo se kutari kuvuga abantu bahatazwe mu gihugu kuki naba ntahazi nese ni ngombwa ngo ujye kwa naho nyine vuga ko ntaho mubazi nese nge ndahazi nge twari ko ntaho muhire kwera ko ahantu ntahari bigisha guteka se ntaho nyine kandi guteka hanga mu Rwanda harari henje ariko nta nakwamamariza ngewe urumva ntago mujya muntamo nta gihoteli nakwamamariza ntago mujya muntamo bobo wabwiriwe erega nari gusanga ibintu amafaranga uranse kasiki uranse kiki kavukira ngiye ko naje mu gukuru mugatangira kungira ikigoryo amafaranga batwaye ngo nange njya gushaka kambere yo guteka cyo rya nzabe nka Mebruston amakumba nyafite yema afite ubwira eme Bruston nago ngo ajye kuzana ngo kajye gishira mu gihugu ngo bajye bateka ngo amavide ubu ngo nago ngiye kuzirira muri Amerika niba atari hehe nyuma yaho ari gukora kwimurukira bita Coach Gaheri undabizi neza ibinyamakuru giye gufata babike bitangiye byandike bivuga ko rukavukira ndi umuntu w'umugome bavuga ngo bakwerega dukavukira aha nari mugere ufate mu munigi muteri kamba mute mu bigozi urumva manigo muvandi mwereka ngo ugize ukuri menye kujya kunzira banze wumva inkuru uyu muntu ujya kugarukaho ni breaking news ingi bitkira uyu ngo muramuzi neza ko ari umunya umuraperi wa mbere wanditse imirongo myinshi cyane yandikiye abahanzi n'imizimi irahari indirimbo yakoze ita papa ariko nenda sura yizo ngo ariko nyinshi ni ibishego nashaka ko ari ibishego mfa kubina abantu babyumva ese ko ragwenga nagabana akunda kumva ibishego ariko muri gamo vuga buri zandi mu zera views no zitanga kwabona bwo nabazi ngo ucece kare ngo kira kimwe kwabona nabazi ngo zera views no zitanga abantu bakunda kumva n'izigo rwose views ibyo nubizi ubusaba yaraziguze wabihakana ubusa pirato ko batamushyiramo pirato sari umuntu kimuzu uyu munsi pirati ndimo yakoze wayumvije iyihe she yavuze none uko ari nisano ndagaswa wayibonye man pirati uri umufana wese reka nze nyikwereke mukanya wavuga ngo umurongo washize none telefone iratse irange yatse nyi bajye baturewe bajye baturewe nubwo nyine ubwo ni rwego rwa yozara nyine bararubonye nuko gena rero nka saa kuvuga ibyo bintu nkaza kumva ishanga ibintu byambiye nawe ndi kwimeninda nza kubikubwira se kugenda ndo ndakugira ngo ubibenye neza erega nge ntago bizatu uvuga ukuri urumva ukuri ntago guca umutumirano ninza nka kubwira ibintu kora ko byabaye ugatangiye kwidekarara imbere kamera kugira umuntu mwiza ntashaka kugira ngo wereke imenyetso cyangwa uragira ngo batongera gutama ndi kugira ngo unere n'abantu bakoreza ndagira ngo n'abantu bakoreza amafaranga bamenye neza ko amafaranga akohereza ntagara yaba akwiye njyewe ni njyewe ubu yakwiye mana bande se unyine kugira ngo ntagome n'agatayemo dore ngo uyanga uwo ninde ujya kunyereka abazane ingoma zabo ntizarebwa osina papa cyangwa nabasubije mu sindi nyende batukurikiyeho ni kope n'ubundi yindirimba bari amakopirayi ubwo se indirimbo umvishe mike iyi ndirimbo nani tare ni sirizo zagisoka uyu nguyu ngiye mufata nkana tare na Jackie ibi bintu by'ibirimbo nk'ibi ngibi nijye muri gamushyira muri game kuri gwa ngo indirimbo mwaje mukora nkuko nawe ndi kuvuga yuko wagiye ukazana inkuru se mukayishyira muri game wowe n'abandi banyamakuru umeze gutya kandi sinigeze mbabwira n'ukuntu wowe urumva n'abandi banyamakuru mwese navumbuye amakuru yuko igihe yago bajya kumuha ikibanza babahaye amafaranga
nge nta kizugira babahaye amafaranga bande amafaranga babahaye yo kugira inde eh inde wayatanze umva reka breaking news reka mbabwire neza abanyamakuru bagiye muri conference babaha amafaranga kugira ngo batabaze ibibazo urumva n'ibyo byose bavuga babiceceke kugira ngo bagende bavuge ibyo babwiye nyine babyemere ibyo ntabwo ndi biceceke ibyo ngiye ndabivuga nabyo babahaye angahe ubikati ibibintu bande wayahaye abanyamakuru iyo mugiye kuri conference babaha amafaranga kugira ngo nimugiye muri conference mutabaze ibibazo ndabisubiramo yego mugende mubera nkaza baringa niba babaye amafaranga musoke mugire mutaye mvuge ngo mwafashe amakuru iryo ni iterambere ryawe urimo urazana mani ni iterambere uguhereza umwana w'umunyarwanda rimbwire koko naryo nabasha kukubaza ngo wayahaye bande wowe se nawe baguhaye ndekare kuzabaza abanyamakuru bose bari hariya babaye amafaranga angahe aho bita ngo nagatike amafaranga nyine amaze kumenya n'umubare wayo ni ibihumbi icumi mani ibaze kugira urwambane igihugu ku bihumbi icumi ngaho ibaze nawe irebe koko ureba ukuntu wambaye neza iketi ya danje ariko ryose rugenda utoragura kuko njye amakuru agiye kumenya nasanze uyu muntu udaceceka amafaranga uvuze nakubwiye neza ejo bundi nkubwira yuko Filipita urumva muri 2017 ibaza umunyamakuru kiriya gihe umwana w'umunyamakuru wari ufite amafaranga mbese yagendaga kuri moto we noneho yari afite miliyoni 30 mvuga ukuntu abantu ari abahigi abo babonye bose bwa ati mpereza nsorera wagira ngo afite ibintu yakoze ku Rwanda baramusorera mana ndi kukubona nk'icyo yakanga kikanyica pe basigaye banshije ngo nge ngomba ndi kwisekera urasa nyine ukibaraguza ukigira nk'aho utazi ibyabaye kandi urubizi amafaranga ibihumbi icumi batanze ntabwo wabibonye ayo mafaranga ntabwo yangezeho ceceka noneho ngiye mbisomba ibyo ngibyo abantu bapfa kuba babyumvisha ndetse mpindukira nizamukire ngiye kuri umuhita koci gaheri niho ndamuvuga aka kanya uyu nguyu bavuze ko ari ninjije ese ariko tureba neza ugasanga akumane umuryango umuryango urawuze usibye kuba ceceka nkubwira ariko usibye kuba nesa ari umuhanzi mwiza ceceka nkubwira mbaza icyo wona arakubwira ibyo reka nkubaze ufata gute umuntu ushobora kubaka ikintu cyo wonka kiriya kuri shike hejuru cyaba miliyoni angana kuri ukamwitinjije ubundi njyewe ntabwo navuze ko ari injiji abantu bavuze ko ari injiji ngende kuza numva ibitekerezo byabo nkanavuga ni ese urumva ko ari ibyo wowe ku giti cyawe ibyo mbona cyangwa ibyo wumvishe nge cyangwa se bivugwa uko ngiye ibyo mbona ngende aza kubivuga ku giti cyanjye kandi ni nabikubwira ubyakire nkanjye kubera ko ngende umufana umuntu arafata studio agashyiramo management agashyiramo abahanzi cyangwa ibyo suri kuvuga ndabona nakubwiye ibiryo kimene urumva umwanya w'inyuma w'umuniga wese babonyemo imari ubuse bugeze wenda tournament zikorwa ara kugira ngo ubaze ari umuntu hanze ari amuzinyije nakubwiye ko ni producer bete basa ni ngombwa iki ese kuki ushaka gushyira amategeko n'amabwiriza yawe kandi studio ifite amategeko ngena zanye ifite amategeko ese ubundi wewe wemera gender balance iki wewe wemera gender balance nayemera se urayemera gender balance ndayemera nese niba bavuga yuko urumva ibintu byabaye cyase uvuga hagize ikintu kiba ukora ugomba gushyiramo gender balance ukavuga ko uyemera ntayo ugaragaza ibyo ni uvuga ugiye ngo uvuga ufite igisobanuro cyane nonese gender balance niba we azi neza wenda ashaka kuba wenda yizerera wenda mu bantu bafite impano bakiri bato aha imena inda he komeza uvuge ugiye kwimenera komeza uvuge ese niba yizerera mu bana abana bato bafite impano yego amakuru namaze kumenya none ngiye bita nkubwira ese niba ceceka nkubwira utararenga aho ngaho utanjijije amakuru namaze kumenya nuko studio 155 AM yamaze kuvuga yuko gusinyisha umwana w'underground uri kuzamuka hasi ntago bikicururiza batangiye gukora icyo bita ngo none se nese uyu muntu udashobora kwicururiza yaza gucururiza ara gute kandi bakire nese ugiye gutangira kwimenera nduvuga ngo ngo bazamura abana bato none se ariko bafite icyo bagaragaje nese bajya gufata umuntu n'umusozi bamuzana i Kigali kandi nta kintu akora nta kintu kandi umwana mutonye nese ubwo butonye uri kuvana he none se reka nkubaze wowe urakamera inyamana ntacyo kaho abantu bakurebe ahubwo nkubaze umva nkubaze niba bafashe uno mupeti niba ari kompuresa bafite uburyo bamubonye kompuresa ngiye mbitera na kunera n'abantu bose ndabizi neza wenda nshobora kuzashutuka ngo muri studio yanje kukureba ngewe ibingi umenye ko ari entertainment mwana reka nkunere urumva ngiye kavukire ntago nzi ukuntu bagutoye bajya kukunomina kugira ngo ujye murikira oya inshingano zawe reka mbikubwe ntago nzi ukuntu kompuresa ajya gutorwa hariya byagenda birakureba se tuza abaproducer ngaho bajya bakora ibintu bya danje birakureba se bakora ibya danje ariko bitandeba birakureba kugira ngo umenye umuntu bitandeba bitandeba kubera iki ngiye nzashuko na biriya bintu nzashuko nabyo ushaka kwiterera mu mata y'isazi wowe ngiye ngomba kwitereramo kubera yuko ibingi bikavukire byarangonze umunsi nari naranze kwitereramo bandiye miliyoni n'ibihumbi 200 ndaceceka abaye kurese bari hariya aha ntago se bose batumuzi wandiye miliyoni twese nabibabwiye neza ko yemerewe umukire bari koci gaheri disi kremba bamukubise icyo bita ngo
ubufaranga bwa bundi bwa danje itagenda nange gusara mana ama iki cyuko tegereza ngo barakikuzanira nese bamukubise ibiceri disikrema byo kugira ngo ubukwe buzagende neza kuko arande kubiko buzaba no mubwiro ntabwo uzaba usundu ufite amakuru yo kubyo bintu byabaye cyangwa se wagwa umva nkubwire ibintu biragaragara iyo umuntu aza gatanga amafaranga ejo ndagora ndavuga amafaranga bemera abagore ba Jepoli ari amafaranga nibo baratanze amafaranga roki wigeze wanatanga ariko se ni ngombwa agaragaze ko abantu barashonde barenda kwirukanka igihugu cyasaze abantu bari kuri kuvuga kuki ubuvuga ruko nuvuge nababamenya amenya ni urya ningate noneze kucyumva ko bamenya yatanze ruko nayo atanze amenya filime za kina sinzi ruko nuzirebwe nyese ruko inakazagera ni nuza ni imbura kwanza nabamenya ngiye miden ese ngombwa ajya kugaragaza ko yatanze cyangwa se ajya gukora press conference mundi bamadeni uyu munsi bamenya naho ngiye mideni bamenya wowe uri umufite amafaranga menshi ariko ujye kuyafashisha uyafashisha abantu bavuze nago ugireba abantu urumva bafite ibitekerezo bizima ahubwo urajye ugashaka abandi bantu mpita nizamukira bamenya ngiye mideni mundi bandi bamadeni uyu munsi ngiye gutangaramo umuntu urumva bita ngo se muvuge uyu ngwi watekereje kugira ngo ahamagaze urubyiruko baze bicarane bamugira inama bamweke n'intu bakora ari ugasanga bikavugwa mu magambo gusa ubwo mvuze ari izi nawe kubera ko natangiye kubona inyaka ibyo byatangiye kwandika kuri uyu muntu ka supporting urubyiruko arimo aravuga ngo abantu bafatanye ngo urubyiruko runafashanye ariko ni mu magambo nta ndi kubona bafashanyije uyu musinyarwanda uri murapfa uri gute umuntu urumva uba hanze agubwa agenda akakujya mu matwi urumva muhire akakubwira ukuntu urumva ngo muziki mu Rwanda utandukanye n'umuziki w'u Burundi wo nuhundi ngo iki mwabonye indirimbo barimo barakora comparison z'abana bo mu Burundi n'abanyarwanda nyese koko wemera ko abarundi uyu munsi wenda tubarusha umuziki cyangwa abantu kandi ubwo byanigeze mu Rwanda ntabwo ugeze barusha umuziki mwiza w'u Burundi mu Rwanda umuziki wabo ntabwo uri kuri competition umugande we Mugande sha ura mugande aragusize cyane mu myaka nk'igihumbi yaragusize cyane cyakwenda ndu umunye akiye cyamutanze nawe wenda we nibo bari kure cyane baranabadi wewe ujya aho ngonda kugira akukimu ushaka kujya mu nyobyo urashaka kujya cyo kuri topic ni njya kuvuga ibindi biro kariye kuvuga ibyuma twigiye uyu nguyu uri kubona handi kubwira urumva wavuze ngo urubyiruko bakikirane hari undi muntu waje amuvuguruza ahubwo yangi intambara zose zageze gahaguruka zikazi kongwa urubyiruko nkatwe turi hasi tukabyinagizwa mane reka mbikubwiza ukuri ndongera mbisubiremo wowe mwana w'umuhanzi ukora umuziki uzi neza kuzazamuka uzazamuka ngaruka ufite impano ngo abantu bakubonye ufite ikibazo mu rugo rutwe rwawe aba baniga bari ahangaha ntago bagukunda niba sije wana gukunda nimurya kimwe nimuvuga kimwe nimugenda kimwe nimunavuga kimwe niba nakuzi nibashaka no kukumenya bakubwira ko uri uw'ingenzi kandi bakunda iri kubafana nabivuze nimugoroba bakunda iri kubafana ntago bakunda iri makora ibintu bizima urumva yego bakunda iri kubareba guhera mu mwaka w'1980 kugera n'isaha hari abahanzi biteretse badashaka kurekura ingoma y'umuziki kandi nibyo ari kuvuga ngo barazamura ese nk'uko utari gutekereza uyu nguyu bita ngo Emery inde Riderman ninde muntu ugeze ubona ko azamuka kujya kuruka abona hazamutse umuntu sindabona Riderman yaje mu ibi bintu avuga ngo bimeze gutya ngo Riderman ngo bamuvuze ngo ubugambo ngo Riderman ngo yagiye hariya urumva ngo Riderman ngo byagenze Riderman amenya business kandi uraba neza studio yazanye ya supportinze abantu benshi mu Rwanda ngaha nabonye rero ko n'uyu ngu bita ngo huwe yagiye gukorera indirimbo ye inde huruhuru uyu ngu bita ngo DJ ngo super manager yagiye gukorera indirimbo heze ngo mu bisumize se we yarari se eh amakuru yose nyenda no waragura agenda huza yuko itangazamakuru mwe muri ikibazo gute rero niyo ngiye kugira ngo muze ibintu uraza ukanyobya wowe nawe ubwaho urabizi sinjye nkuyobya gute ngenda kuyobora reba neza nga minister yavuze kuri twitter nabibonye mu ijwi rya skaitu ridatuza ngo twicare twige kwinangira ibyo bintu niwe wabibonye nawe sindi kujya mvuga amagambo kuko ntabwo nafashe nabifashe mu mutwe ariko kuvuga ngo mwicare mwige ukongera ukabisoma ngo icara wige ese turiga dute ngiye ufite ikibazo ndi kwibaza minister ngiye ubu ni ubutumwa ngiye basi ngiye ikibazo ngiye ufite ubwanjye sibyo uruvuga ngo twicare twige
twigire ku mateka y'abantu twagiye tubona ukuntu bagiye baza. Ubwacu twebwe ubwacu Nyamirambo twebwe ukuntu duteye abenshi bazi ko amateka yacu ari mabi. Aho dukurira batubwira yuko nta mwana ufite discipline yigeze uhave. Sibyo? Ariko bitewe nuko twe twakuze twiyandaya dushaka kujya tumenya ubuzima bwiza uko bumera, dushaka kujya tubeho neza, twiga discipline, twige turi kugeza kwiga. Ni he wajya gushakira amakuru zaho batazayaguha? Sinzi uko mushatse kugira mbivugamo. Aya bisobanure neza ibyo ndumva bitari kuri aya makuru. Ngiye ikindi kubwira, ubyumve neza muhire. Niba ngiye ndashaka kugira ngo sibyo mfate amakuru ngiye nize, kuko inkuru nyinshi abana b'Inyamirambo twigiraho nizandi twagiye tubwirwa. Sibyo? Ntago njye uzambwira ngo urumva nzi gukuntu barya salade narakuze mbyibijumba. Ese wabimenya gute kandi ibyo bintu utarigeze ubiryo? Ushaka no kubyeka gutera inzoka? Iyo niyacara wige. Bari kukubwira. Urumva mfashe minister, urumva? Ibintu yavuze ntabyumva neza amatwi yanjye, urumva? Ese niba wagerageje kubyanaza bikaba byangoye, ceceka nkubwire. Byanakugoye. Byangoye pe. Byangoye. Uziko yabaye ibintu bisobanukirwe uhereye kuri ku ijambo rya mbere atangiye yandika apana gufatira ira waryango ni kosi ira kapisho ntago ifite se kuyibona nayo ibona byanyorohera ariko mu magabo make nyangira twite no yibonye ariko mu bintu yagirageje kuvuga cyangwa se mu message atangiye yashatse kugaragaraza yavuze yuko yego niba urubyiruko hari imyuga rwateganyijwe kandi igomba kubagirira ubumaro yego imyuga imyuga yego avuga ati harimo ibiri nka duze ibiri nka digital nyuna yeza electronique n'ibindi byose n'ibintu biri digital nyine byose urabyumva yego akaba harimo nibikorwa wenda by'ubumenyi ngiro nabyo bisanzwe yego ubumenyi eh none byose ajya atanga na reference yego yawe ibyo bintu biri hari nka website yagaragajemo ibyo bintu shaka ko wenda babyigiraho cyangwa se bakwanikira abantu kugira ngo bige iyo myuga ariko mu magambo make wenda icyo ashaka kuvuga ni ukuvuga ngo wowe udafite icyuzi cyangwa se wowe wumva ko ibi bintu utabikora yego kandi ukaganyuka mukeneye imirimo yo gukora yego vana amaboko ku mufuka bigende wige ejo nawe uziteze imbere ibyo bintu ni byiza kugira ibyo bintu uvuze byo kugira ngo umuntu agende yige sibyo iki gitekerezo ni cyiza ariko reka tumenye neza ubu ngubu ngiye cyose ndi kwibaza ngiye kubariza urubyiruko kuko ngiye byirya rashaka kubona uvugaho buriya na mbere hose muhire ni gute urubyiruko urumva rugiye kujya gufata iyo myuga rukajya kwiga sibyo rugafata amakaro rukajya rugasubira mu ishuri ukiga twese tuzi ko hari ikintu bita imyaka sibyo umwana ugiye kwiga ibi ngibi ashobora kuba afite imyaka 30 ubwo aracyari umwana kubera ko ashobora kuba akiri iwabo cyangwa se imyaka 26 aragiye afashe imyaka 3 yo kwiga arasohotse abuze akazi kuko izo ndirimbo zarasohotse ari nyinshi akazi uri kwiga uzagakoresha iki ceceka gucecete se do reka cyangwa cyabo ariko nari ndimo kubanza gusomera igino nusa ushaka ngo nyine gusubire mu isomero yisome nari iravuga ngo ngo nubwo ngo ahazaza hazayinduka kubera artificial umwana akavukira umwe neza eh nanye ndakwemera sha ni neza wamfura we yandi kavukira nukanye nyita imfura yego rata kavuki yego rata kavuki komeza twigendere yavuze ngo rubyiruko nubwo hazaza hazahinduka kubera artificial intelligence yego hari amahirwe u Rwanda rwateguye yego kwiga digital skills yego ashyiraho no asoza avuga ngo mwijwi ridatuje cyane rya Sky turubyiruko yego wikwinangira icara wige reka twicare twige sibyo siko ushaka kubivuga reka mbyemere sibyo wikwinangira nago ni kwinangira kuko nange naragiye ndicara ndemera mfata ikayi ndica nsubira inyuma njya kureba ndiga njya mu mashuri ndiga ariko akanya ibintu nize nta kintu biri kumarira ndi ku muhanda ntese ubwo niba guhera reference yaho ushobora kuzajya kwigira nujya kwiga se eko turi kugemera ko turi kujya kwiga ngiye byange neza urumva wenda hangarika mbeseri sibyo ushaka gusanga amashuri nda biza ataguhagira cyangwa se mureke turaseranga tubigane ibintu bishaka ibintu biraza gufasha urubyiruko cyane sibyo niba urubyiruko rwose urimo uragenda ruvuga ati kayi sibyo rukajya kwiga abari baragiye kwiga amashuri wenda izingi za lebu bakajya lebu za hariya bitanga ikingi hari iby'imyuga imyuga urumva na WDA se simyuga nawe umeze nk'aho utize rwose WDA niyo myuga ni imyuga yee
nibingi abantu bigazashimi nabantu biga ubukorikori bw'intoki wenda se bagakoresha eh bimure maboko ndeka mbivuga gutyo nge maze igihe kiri mvuye mu shuri ndabize ariko nabuze akazi yego yewe n'isi cyo bita icunga mutungo buri bize accountants nge n'isi accountants ubuzuze gucunga sha kuko tuzi neza ko kandi bakwiba uyu nguyu oya nese nago cyaceka nese bingire kuvuga uyu nguyu urumva mano atuma ntanje kuvuga kwinkura tonalite tonalite uyu nguyu ubonye ko ari prank rero yaradukoreye prank ari gukina filme ahubwo uraje umusenyi nyine ubwo ni prank abanje gutukora kugira ngo cyakigira umwana w'umunyarwanda nikavuki ikene kugira ngo igire iterambere ariko nibyo nanone ku rundo ruhande tangi kuzana amagambo kugira ngo se abanyamakuru ndabazi ngiye nk'umuntu aguhagara imbere ngo mvuge ibi nago wazunye wazagenda uvuga ngo uyu nguyu ngo yaze prank prank yi wekwe nangira nge nago ndi kwinangira ahubwo naricaye ndiga nsanga akazi no ndashaka n'ahantu hamwe nagakoresha akazi nize n'ahantu hamwe gafite icyo kamaze muri iki gihugu abantu bose ceceka nkubwire ubusanzwe yakora muye banki ufite ubushobozi njya kwara umuntu reka nyine nje ari mbare counseling ya YouTube channel yanjye mbase mbare akadu yanjye kwa mafaranga yanjye biwanyu ndukaje ukaje wabwira ati rero ushaka kugira ngo uzi uzagira tuzacunga umutungo wawe wakoze ivata ryawe sinzi ikintu cyakora yubika nibiro bibiri by'ibishyimbo hindo uyu nguye bitatu narite urumva reka nako ndigusaba akazi ngewe nubona ko ufite ubushobozi bwo kuba wamakazi uzakame man kavukire ngere ko nkubwiza ukuri urumva eyo kinangira ni winangira biragukoraho muri mundi mama deni umuntu tatonalite ne narashyizemo nkuturumbuyemo tonalite nsanze wowe ibintu byose wagiye ugatekereza wasanze media urumva irimo abantu bari sere cyane n'abandi bigize ibigoryi bagatera imbere wibera ikimara birakunda araniyogoshesha mani yashyizeho urupara nge narurebye ndavuga urupara sinanweraho n'amazi wowe warushyiraho never akavuke bro itonde neza mani nuru rugirwa rukotinga ngo umusatsi wanje ngo kireka ngufashe nahita nkubiza urufuze mu ibindi ngiye kuvuga birababaje yego tekereza ku rubyiruko aka kanya arimo urashaka kugira ngo ushake imirimo yo gukora bitewe nuko batanze amatangazo naho babikorera urumva kuko batanze inga ibitingagazi urumva na TFF urumva na bose bajye bavuga ariko abantu bagiye kwigamo hariya twese tuzi abana bagiye bijya kwiga guteka bavamo kwiga guteka bikarangira bajya guteka ibiryo by'iwabo kandi ababyeyi babo amafaranga babishyuriye nta kintu kimwe bigezeho bagaruraho cyangwa se bavuga ngo barakabasapotinga byabagenekeye gute ubwo niba baragarutse guteka ibiryo by'iwabo barimo baraniga abantu mu mihanda abo bana barimo baraniga abantu ku mihanda kandi bazi gutera gusa ngiye akawunti ntabwo naje gufata YouTube ntabwo nashinze studio yanjye gukora imiziki ubwo nyine ubwo ni akawuntingira kuri YouTube nyine kawuntingi nta hantu nigeze nkora icyo bita inventory mu muziki wanjye nta hantu nigeze mbona rifo na fifo mu muziki wanjye rifo na fifo nta hantu nigeze nkora budget y'umuziki wanjye kubera ko ibyo nkora byose amagambo ahangaha turiho tuvuga balance sheet uzikoreye hariya dore urimo uraseka ubuse Philipita muvugaho nawe uragira ngo mbivuge ibyo yize nibyo arimo arakora wasanga nawe ubungubu warize kubaka kuko ufata imikorofone ubwo se ukabona ko anyuze gukora rifo na fifo njyewe mana twiyo mana utazitona neza ubanza undi neza njye mbere ko nsohora amashuri yego mana zari hasi ushumi yego ushatse kugira ngo ubwine ariko njyewe ugumemejeje nigize nk'aho nashaka kwiga mana zishe itora muri mundi mama deni tonalite namukuyemo tonalite genda witsindira ukora ibyo ushaka urumva kubera ko twaje gusanga nyine warabyemeye n'ubundi ko bwari rukanze yaranabyemere ko bwirukanze yego bigatuma mvuga yuko rero iyi nkuru yanjye washatse kugira ngo isubire inyuma ntabwo nayibagiye kubera ko naje gusanga umutego wawe nsigaye mfite ikayi n'ikayi ndandika minisita ubutumwa ngiye nguhaye ni uko ngiye nsanze yuko urubyiruko rwose rurimo rujya gufata amakayi rukajya kwiga rukajya kwiga imyuga ni ahantu ibintu barimo bariga bari kujya kubikoresha bari kumara kubyiga bakabyicarana ntibagire ikintu kimwe bibamarira hakorwa iki rero ikintu cyakorwa njye numva yuko urumva imbaraga zose z'abantu bafite mu gihugu ahangaha aho kugira mutekereze ibitekerezo ariko mwabyicaranye mukabyigaho mwaza mukatwegera tukababwira ibitekerezo dufite kuko ngiye kavukire abo ngiye mpura nabo ndabazi gira nk'igitekerezo nka kimwe cyangwa bibiri ese ni conference nimbivuga aribyo ngiye ntekereje n'abandi bantu babitekereje urumva n'abambaye nka minisita nanjye ariko si mipanga akazi k'ubuyobozi niba uyu munsi nawe bivuze neza ati turi gukorera ku rubuga rwa YouTube niho waje gukora accountancy yawe reka tubivuge gutyo ngiye bangahe icyo ndi kuvuga
nubutumwa abandi banasaba badafite ubushobozi bwo kuza ngere jambo nuruvuga nukiye ko ndivuze aho twaje ubwo ikibazo ushobora kuba warize accountants ukaba ari none warize gukoresha numunwa noneho urumva ko ari cyafite imana we nyinshi mana gicece kamana ntugo gifata ibintu ngo bivanga vanga imana ndi kubwira ngiye ibintu ntugo gishaka kugira ngo uvange inkuru zari zanyazo ubutumwa nubw'urubyiruko rukera kugira ngo rwumve neza nuko bera yuko abantu bose bamajirirwa baririmba ngo twarize ariko twararanje twabaye ibimara mu gihugu nawe rero se yaje kuri YouTube se reba nyine umurebo nese yavuga afite nubuhanga byabyo nawe yabutanga asigaye kina film nawe gusakina film rero amajimi ubungu natarana mu menero umuceri ndahita nkumena jedi nkumene umene nyine uko neze kubivuze mu bugambanyi bukomeye cyane amaji de black agenda akorera abantu bakina amafilimu bagenzi biwe urumva akagenda bagambanira agenda abwira abantu amagambo ngo ngize filime mukina urumva ngo wazitangiye ngo nagari neza harye bamwita ngo uyu nguyu bamwita ndera wa undi ucuti yiwe soroba uyu butango soroba wana amaji bafite imico imeze kimwe araza agasangano atsindikira cyo gukora filime akaza kubwira ati iyi filime uziki filime ngiye ushatse kwagira waturumburamo imukankiramo nkakuru kuri filime byagenda si ubwa mbere bikoze filime z'abantu nyinshi zigenda zangirika bitewe nuko bajya bahindura abadirekta kandi akaza umudirekta udafite ubushobozi aje kwiyo amafaranga mwega ndababuriye abantu muri bo batanga akazi kw'aba bantu ntibashobotse ntabwo bashobotse bitewe nuko nabo bangiritse bakure muri sosiyete yangiritse ariko soroba afite filime zirebwa na miliyoni ndetse kankubaza soroba nawe afite filime zigera na miliyoni aragushaka iki kudufilime tw'abandi duciriritse ariko se niba zese usakina kwa kiramani harya haranda kimwe amahamwe ngenda wumenye umuceri pfa kubigenda bikora niba meshye amakanye namajwi nzayazana nubishaka uri kwihamagaza ngo ariko ingi filime ubungubu urabona ngewe ngo wampaye akazi nkayi gukomerereza ngo kuri ngubona nta bushobozi afite ngo njuga ngo ntagari neza njuga muramushakaho iki njuga akora kubwiye kuri ngo ari umuntu utanga sapoti nta kintu kimwitayeho nubwo tujya duserera bwose uramubaza iki bareka yirire duke byaramucanze yigiye gufungura YouTube channel yiwe mugende muhe subscribe ndabinginze napfuramo ngiye mvuganira abantu bose kubera ko ngewe nta rwango ngira muri ngewe kavukire nyamirambo ntuzabinzaneho mpita ngaruke ku mwandiko wanjye natse umuriro nkubwira ngo breaking news nkuzaniye uyu muntu bita ngo coach gaeli yarebye neza asanga umubano bitkira afitanye n'umugore wiwe ntabwo umuhagije bari gutinya abantu bazababo aba bantu babonye ko uyu muryango uzagera mu muziki kure cyane ugasiba ni studio yabo baravuga ngo reka tubatandukanye ya management irakubwiye iyi minsi bivuga ngo batandukanyije nesa barimo baramuhamagara ngo ajye muri 155 m kuko bavuga ko bakeneye umuraperi urumva w'umukobwa kugira ngo bagere icyo bita ngo gender balance ariko bakirengagiza yuko n'umugabo bitkira ahari kandi uramutakajeho n'imbaraga zikomeye cyane nawe ibaze neza iyo management yari barashaka umugore we ariko ntabwo bashaka bitkira kandi bitkira ashatse yatanze imbaraga zishobotse zatanze muri mede nyarwanda kandi ngo abahanzi nibajya baheza ngo ashatse ngo ahita akubunuriza yaranamunera ariko si ubwa mbere kukishyura cyabiteye uyu Bruce Melody uyu ngo bavuga ko ari mu kizuru cy'umukire yaragiye aramwegera niko amakuru ari kumbwira aravuga ati wakwifatiye umuntu sha bivuga ngo barebye nese baramutiye avuga ati uyu mwana ni mubi cyane njye nihurana nese rega njye uvuga ndamuzi nese njye twabaga turi kuri studio urumva nese azikurapa nese azikuririmba none amadensor ntabwo wamufata nta n'umuhanzi mu Rwanda wakora indirimbo ngizo neza yakora nese ameze nk'umuraperi ubwa mbere ameze nko imana afite itara za danje kandi utirengaje story nese yabayemo nese reka njye mbivuge sinjya mizigweza uyu mukobwa yarasorinze ku muntu uziki studio bita kuva mu Inyamirambo urumva aho bitaga kuri good time abantu murahazi mwega Inyamirambo anga good time kuva kuri good time umva mvuga abangaba abakobwa barimo abangaba harimo aba El Papito Pito kumanuka kuzamuka kugeza nyine Nyamirambo yose abanze Papito muremure w'inzobe ufite El Papito Pito utaha mu ruguri wanyu mukanuza muri karaba ariko bavuga sha iranikaritse y'amahoro wa kintu udu y'ibitangaza gusa tamuzi uyu ngo El Phenomena ni umuntu wagiye wandikira abahanzi benshi ariko ahantu yarangiye nabo byaranshanze kubera ko ntabwo bashaka kugira muha amaboko wende kuvuga ngo ngubwo uriyumvishe kugira ngo amakuru ntabwo nyazi ndayazi byarangiye tuve mu ibyo ngibyo twigere kuri uyu nguyu sinshaka kumukotingaho cyane Papito ndashaka kujya tugere turebe uyu muntu bita Nessa na 155 m twese tuzi neza ko urumva Nessa ni umuhanzi mwiza ese ubundi Nessa bazemera kujyayo ubundi Nessa ko bivugwa yuko ashobora kujya ariko ariko reka nkwereke akantu kamwe uyu muntu bita Kenny utanga amafaranga muri 155 m uramuzi izi ko umuntu aza akakubwira ngo icara ahangaha
agataka kubita miliyoni 5 ngugero manzi yo karaba gusa neza fata kumafuta abone ibyamubayeho ibaze kwemeye kugira ngo ni wa mucumu twa yabyemera ngo ni ikigo ryumvuga naga ari byo ubusone se batamona ni he si umuntu se ubusubuzima baye marishimye usumve sound za beat kiri kuruzo zimeze ni sa element birahura se azahura Ari kusanga nyine bakubwira ati turashaka kujya twitera mbere. Itera mbere rero bantu umva ngari turi imizigo myiza. Nese si yakoreye injomano za mucoma mucoma ejo bundi. Mitegaruka no kurunga umucoma. Kuri gwa bitotomba aho ngaho nawe umenye ko bakuzi. Amagambo uvuga abanyamakuru rwego ko batazagukunda. Ngo ni bamushyize mu gitaramo ngo cyangwa. Wabanza gushyira mu gitaramo. Nese iyo giye kubanza gushyira mu gitaramo ibyo byakuma. Wowe rero umenye neza yuko uyu muntu itabakti wagiye kwegera ngo mu bicuti afite abanzi benshi nawe. Nejo bundi muri ribo y'imara kotinga ibinyamakuru by'umwanda nacyo bagishyize cyo kinyamakuru cyawe. Ukeneye abantu bafite ibitekerezo by'analyse bishaka kugira ngo byubaka kugira ngo ugende mu bitekerezo by'abantu bagiye bangiza. Bitkira urumva uyu nguye yatangiye muziki kuva kera bamwita fax. The fax raparya. Fax rapa nyina muzi. Bitkira uyu nguye yakoze imiziki myinshi cyane. Kuva muri danger zone kuzamuka kuzamuka kugenda ugera muri kasuku urumva kuko kwa Jesus kwizera yarakoze. Urumva murabo akora a service urumva kuzamuka a taxi abantu benshi cyane atwika yizamukira ariko byarangiye ikaya madeni yicayemo bivuga ngo nyine ubwo amaboko ye nyine yakoze byinshi ariko nyine abanyarwanda ni babibona ikintu gituma bitkira mukira mu ikaya madeni yange urumva bitkira mu ikaya madeni yange urimo bitewe nuko wahuye n'ibibazo wanga kubikira ikintu bivuga uraceceka kandi business twaje urya imboga Wenda nongera kagushimira bitewe nuko wahuye na Nesa mukiga mugapanga kazi ko kugira ngo munera abantu mane Nesa yarahangayitse kugira ngo azabe umuhanzi ubunanga mane Niyo mpamvu nandise simaze umutera Urumva Wowe ufatiye inkuru ugiranye n'ukuntu bashaka kugira ngo batandukanye umugore n'umugabo Bira bintu birakomeye cyane Buriya tayari byamaze gutangira umaze gushyiramo conflict Nesa naramuka agiye urumva akajya muri 155 yamagaye gukora umuziki urumva bitkira gasigira hasi ku muhanda birabirangiye azahita asigara ashiringa n'abakire oya nese azagenda kire bitkira asigaye avuga ati asigaye yanungunitse ku mahari nyina wa danja avuga ati muri abanteje nyine dore ibintu mu nkore ati nibyo nkoze wa mungane wa muntu wanje ngo nibyo nkoze asigaye kuvuga ati wowe dore ikibazo gihari angana iki ngiki yongera ciceke ndabizi bitkira ugira kwihangana kwinshi ariko ibi ngibyo ntabwo wabyihanganira umuryango n'icyo gikomeye noreka nkwereka ikindi kintu bitkira naramuka agiye gukorana Nesa bakagufatira kontra urumva Nesa za uriteka yishinje icyaha cyo kuvuga ati bitkira tumye nsigara hasi urumva ntayi sinagira ikintu cya danda ngeraho tayari bivuga ngo urumva umwiryane watangiye baba ari mu mwiryane ubu bahuremye nyine mwiryane bahuremye wahagurutse wahagaze kubera yuko ukivuga amafaranga ntibivuze nayo amafaranga batanze uko bitkira hagurutse aritambika aravuga ati ntabwo njye mwabikora niba mudushaka mutujyane ibi nakubwiye ko ingero iyo byakoze ku management benshi mu Rwanda ahangaha bigatuma uvuga ko coach Gaël wowe niyo bakwitinjije ntago nahaguruka njye ngo nkuburanire pe niba udakunda urubyiruko nanjye ntago nkunda wese kuri umusaza njye umva mana njye ndumusaza gutora nafite ibyano nk'ibyo byawe urabindusha cyaza abona umuhanda yaragurukanye umuntu ukabona ukuntu ameze ukagira ngo ni byano bya mwana dore ni ubukene bwa tari bwa nte amafaranga arabuze shuri nawe kwiyogoshesha se kwiyogoshesha naguye ko umuntu yogoshesha ashonje wowe ufata amafaranga urumva ufite aho kugira ngo inzara irakwisha umeze nabi ngo ujye kwiyogoshesha ibyo bisatsi si uri kugira ngo ujye kogoshesha urumva urabyogoshesha bigweze bigushyira muri envelope ugende ubiteye kubirye man ubutumwa bugera mu mwana w'umuhanzi aba baniga ntabwo gukunda ntabwo biteye kubyukora niba kubwiye kuri uwingenzi urubingenzi kubera ko bavana yego niba kubwiye ngo baragukunze bagukunda bitewe uko ufite icyo bakubonaho ntabwo bigeze bakwitaho ni nayo mpamvu nawe niba ufashe views yawe ugakanda hanga kujya kureba ibira bigano byabo bakora batakagizwa ibi video byabo bimara solo 155 ngize izo video yasohoye njye ariko nongera mbwira coach Gaël naba manager wose mu Rwanda ngo njye teka muzahora mu kanwa kanjye mugiye mutaremera kugira ngo ibikorwa mukora bihuramo na rubanda nyamwinshi mukabyitirira igihugu kandi nanjye ndi umunyagihugu bigakorwa mu bwiru bwanyu yego
ndakubwira ngo ujye gufatwa ngo igihugu gafuka ngo coach gari umunyarwanda cyase ngo 155 Rwanda urumva 155 mu Rwanda ubwo ngubwo na 155 y'abanyarwanda kandi ubwo urahura umunyarwanda ugiye kuba mwigize uru cyabo sibyo ubu yabaye African icon ntari nishaka ba African icon sibyo iyo African icon ivuga ngo abantu bagiye kuza mu byintu byawe nta jambo bigeze babigiraho umeze nk'ari kuyobora nk'arinjije kavukire sindinjije ngiye ubimenye neza kavukire nago ndinjije ngenda kurekura amabombe yego gutandukanya imiryango ni ibintu byatanguye n'abantu n'abakire bancera cyane kubera yuko abaraperi benshi bagihora n'ibi bintu bamwe bagatangira kugenda abana bigwamo yego sinzongera kumenyesha ngo umuntu ahangana abonye ribu yarahagurutse irashaka kugira ngo ifate abantu bavuga ibintu by'ukuri aka kantu ngacishijemo mukumve neza uyu muntu uvuga ngo urumva Semuhungu yaje akajya kubona akabona bitkira araje akoze ibintu nk'ibi ngibi bakabagereranya bashaka kugira ngo bagaragaze ibyiza n'iby'imbere mu itangazamakuru urumva uyu ni agakwiye kureba ribu yagakwiye kuzikareba aba bantu ese mareka nkubaza aka kantu niba ushaka kugira ngo wirwanire muhire wirwanirire wahaguruke wirwanirire kandi ibikorwa urimo urakora bizagira kuri abantu benshi byatara rubanda mwinshi bikabagereho ingaruka sibyo ukaza uriya ku ruhande ruvuga ngo urwagere uzana ibimenyetso ngenza abandindi kuri ngenza abara kutankunda niba ndo ndavuga ngo urumva umuntu akoze ibikorwa bizima avugira rubanda mumubonye nk'aho ari umugome urumva ahubwo aragiye kureba abanyamakuru ngo mu muziki baterura ahazaza iyo bahaza ahashize iyo bahaza ntibahagereka imbere utangira umuciro urubanza kuri njye mpita mbona yo kunyanga nta muntu mwiza uri mu iki gihugu cy'u Rwanda ese kuki abantu bose bumva ko baba babi nta muntu mwiza nese ninde utagira icyaha amafaranga yanjye bakoreza ntabwo yaryaho wose nceceka reka uzabaze ninde muntu ukoreza amafaranga wowe erega nugiye ngo nabyibagiwe kandi ko amafaranga yewe urumva nanze kugaragaza imisanzu ngavuga ko telefone yazimye ibintu n'ibyanyabyo reka genda kankurekana fakti kankure kuragira ngo nimene ninde araza guhita bishyiramo uragira ngo nimene ninde uragira nimene ninde ceceka ntabwo ngende ubivuge igihe cyose utanga nimero nimero yo kwivuga mu kiganiro reka nivuge nanone 0785 ceceka mbivuge nyine ntabwo ushaka ko ngitanga nanone 0785 99 88 32 yisubiremo 0785 99 88 32 nikavukire Nyamirambo nyandikira mana umbwira ati fata akanyenyeri nangu kandi bazayayo byabayoyeze kuri yanjye kari 88 hama hamwe iki kinyamakuru se abantu bagira kwaka nimero zanjye wabigenjuta eh nimero zawe se kandi wazivuze ako mana wagira ngo ntange ikimenyetso ikitange uramuvuga izina gitange abakiri badashaka kubona bavuga oya uvuga ati uyu muntu uyu ceceka ntabwo ngiye kumwe namwe ibyo bintu ushaka kugira ngo utume n'imenye amakuru nari ukomeza utsinde nkundo uzi ko mukunda kujya mujya ahantu heza twemeye kwakira ubwa nari mujye mudutuka mudubwira ibyo mushaka yego ngiye kavukire ahangaye mvuze inkuru mugira ngo ni ibikorwa by'ubugambo ndi kuvuga ntabwo ari iby'ingenzi uyu ngubu itaraka inzira y'imana muzajya nimwibaza ukuntu ahamagara abantu mu kinyamakuru radiyo nako televiziyo y'igihugu urumva akazanamo umuhanzi mutazi imana ahantu yayikuye kandi ntabwo tuzi n'ukuntu umuhanzi ajya muri kera kiganiro cyiwe urumva vata basazi byagenze kujya umuntu ahamagara muri basazi ntabwo uzi kugira ngo ushaka niba azaguhamagara kandi utari umuhanzi ampamagara nyine ntabwo n'umuproducer w'album nakoze ntabwo zagiye zigira akamaro mu gihugu eh ngo ntabwo tuziranye nese kujya atajyaho abahanzi ibindi bikorwa ikintu cy'ikivandimwe mwagiye muzana muri media nyarwanda ahangaha mubimenye neza ni nayo mpamvu uyu nguyu bita ngo umucomo yahagurutse agasara ngo banze kumwandika ese ubundi bari kukwandika wakoze iki igitaramo ntabwo wagiteguye urwego rwa nyine baro iki nta ndirimbo y'inshyashya uzi iyihe iyo wakoze inshyashya nayo nzi iyo ntayo nzi nyine ubwo ntabwo ushaka kumva nyine ubwo ntabwo ushaka urwanya uyu nguyu naramubwiye n'amagambo ejo ndavugaho na jesikiri barimo baranganiraho narayumvisha ubona kino kigo ngo ni dumba cy'inshuti yiwe ubwo niyo mpamvu mwanga njye ntabwo mwanga njye se ndemi njye ndemi ndemi ko ari abo bagiranye ikibazo aho ugiye ngo nabyo mbivuge ako umuntu agira ikibazo cy'ukuntu banze kumukotinga akababara ibaze ariko umubanza wose niba nta bushobozi ufite ukaba warwanye n'aba bantu ubimenye neza ko njye nabo ntari utandukaniye mucoma abantu bazakwa nk'uko nanjye banyanze nkomeza nizamukira iyi televiziyo y'igihugu bita ngo televiziyo rwanda urumva habaho ikiganiro bita vasaza ariko kugira ngo wazemo umuhanzi ntabwo uzi ngo bigenda bite kuko iyi nkuru ijya gutangira igasubira mu mwaka w'2012 wumva ko ikiganiro cyose kigera dotero layini yacyo ceceka nkubwire se ese ushaka batumira n'umukora inkweto se
ndacyari ku 2012 nago cha kuvuga ubugamba bwawe kuwo mwaka wa 2012 kugeza isaha amaradio yose yakoraga bazanaga abahanzi batagendeye ku mpano ahubwo bagende ku kibitanga igifaranga cyase kivandimwe cyabaziranye Yese yuko na wakibuze wabuze ikivandimwe ubona n'amafaranga no yese ubwo wari gukora icyo ubundi wari kujya Impamvu nange banyita kavukire kwa ko nta muntu ngenje nshaka kujya mishuti nawe nabuga ko ngenze aba satani muri mwebwe ibikorwa nabyo Iki n'amafaranga nayo ntese ubwo nyine ubuza ugiye kugira Ikoko nabise akora kubwiza indimo zo zatembera mu gihugu ni wowe azikoze cyane ngenda zikoze wajye ugabanya amagambo Promotion ese kuki utayikora Promotion ese umugandi kuvuga abana ngerajwe promote gasoranze kwa promote Amaze kumenya amahamko umva se ari jambo jo bundi sinzi umuntu ari bivuza ariko yabivuze neza aravuga ngo nibuze neza ko kujya gukora indirimbo muri studio babyishura yego ukabuze neza ko uyu giye gukora video babyishura yego kuki utamenya yuko uyu giye gukora promotion nabyo babyishura nese abwe twishyura murabikora nanjye ngo basiki kibazo nese nge ndimo kutanje kwikura amasikano yo murabavugira uvu ko muri abati none se kuki wumva ko ibintu by'ibibazo ikibazo ruko mwese nabwo muzishyura aya mana mujye muganya amagambo murazishyura se kandi giye bugana na tanduvamo ubu ngo oya mwese murazishyura tutazishyura se ndimo nebo muzishyura se umaze kubwira nako njye nkora indirimbo y'ubuntu mwebo mama mwumva ko ngo umaze kwishyura umaze kumva ko yari yawe cyaje yari yawe umaze kumva yuko ngo maze kwishyura studio ukishyura video promotion ni kugita yishyura kai nayo nayo studio bita Kiss FM Uzi kugende mayo kirimo bigenda bite? Nabyo nzi. Bafite criteria bagendera. Utangiye kwihinduka. Nese nge ndabizi. Ngo nitagaza ibintu bigenda. Bafite criteria bagendera. Ame amwe rene babikora. Nese bakiri ndirimba bitumvikana. Bakiri ndirimba bitumvikana se. Mundi mama deni ngiye kwanza ngiye ngatira abantu. Urumva batekereza ko ibitekerezo byabo ari byo yowe medenya Rwanda. Niba turi muri medenya Rwanda, umenye ko nange ndi umunyarwanda mbyivanzemo. Ruzasha kugira ngo uzere mu kizuru cyawe. Nari ibintu byawe. Ikine gute kandi bumva ko iyo ndirimbo isara. Nari kuri standard. Ziko uziko n'umusazi. Ngiye navuye aho bita muri Oman. Iziko utazi neza kuva muri Full Sail man. Urumva? Kuva muri Full Sail University ukazanga mu Rwanda hanga urumva. Ufite graduation ya sound ubizi neza ko uzi icyo bita sound engineering. Eh. Ugatiye ugahaguruka vuga ijambo gawe. Ubusateka ngwe. Fata indirimbo bita papa cyangwa bita mu bigori. Iravuga ite? Ntabwo uri gwabaye ikintu. Iravuga ite? Wese wumvishe ivuga ite? Iravuga nabi cyane. Ubyumvira heza speaker twa tuzi gukoresha amatwi ntusaje kugira ngo ugiye uzambeshye ubu mugiye kuzamuza ari mwana utaka ahitagenda nawe ugiye gukora ibintu uvuga ko compressor ngo yaje ahinduke wabona natije mukomeza mutere mukore ukomeza nyina mutere depression urumva princess preskizi asare yirukanga usaboye ko tare tarangi agiye kujya muri studio yese sinambwe nziza se namwe nziza he namwe nziza he miliyoni 50 yabatse nago amaye 30 nyese niba yajanze ushaka wa mumenyere Breaking news ikabitana n'ubwira abanyarwanda Prince Keys yagiye ajya muri 155 kugira ngo musinyishe abakamiliyoni 50 barazimwima bamuha 30 araturumba kajya kwirukanga bajya gushinga studio Prince Keys ngiye nirwa mbongera ama studio idura n'uzanyange entertainment ibyo ndi kuvuga ari ibintu byabayeho Usuba zongera kubona babanzi yakoreraga Usuba batamukoze mu nkokora nyine ubizi neza abanzi bagiye bazima Ugiye kwa nka piano de groove man kubera ko uyu nguyu nibi nasanzwe akora Bruce Melody. Piano so bonye batamwaye kontara. Piano. He de groove man bamuhaye nuza kontara witwa nuza Rick Password. Hagiye cheka gikwanya amagambo man. Usu piano ninde? Aya magambo urimo uravuga mite nguzara amagambo Fireman bamugira ngo age kumukora album bikarangirwa boroga ku muhanda. Agenda age gura next nyiri bajye gukoresha ibiganiro na Tayikora agirwa birukankana. Mhm. Nta bundi bushobozi. Ehe. Umwana wese ugeje kugira garagize ikorwa ryabo aziko bibagonga. Baramurimbura amakuru ngenda avuga nuko ngende ndi kumva muhanda bagenda bavuga ngo kavukire Nyamirambo ngo mugende ngo uyu mwana narabukazanye imizi cyane ngo muzaki banning icyara kigira amagambo Dicky Password asinyishije witwa Piano de Groove Man muri studio nshya iba mwitande inde Dicky Password Rick Password eh uwo nuwa he numuhanzi amazi igihe nuwa he nyine numuhanzi nyarwanda umaze igihe akora ibiki numuhanzi nyarwanda amazi igihe nyine yamaze igihe nese muziki iri hezwe amaze igihe tutamuze ubwo nyine niba utayize nyine ugende kuri oya ceceka amagambo ahubwo uwo utangiye kuzana promotion mu kiganiro nese si ngewe utangira kuzana ni promotion mwa bantu azi nese si mvuze ngo igipaso adahubwo ari we no nguwo uvuze piano unita nkubwira amakuru y'amashyashya hari oya kandi wowe ubushaka kurwanya ibintu byiza byose njomba nkubwire piano urumva nago mu rwanya piano sura mu rwanya no ikipaso dinago mu rwanya ahubwo impamvu muzanyemo urumva no kugera ku ndugaragaza yuko 155m ari abantu beza kandi abantu njyana ridusanga nakeza kabo Nakeza ka ubwo reka dutegezeho turebere izirita z'uyu piano kwa ko piano yakoze irimo nyinshi za bamelody ubusatsi kuvuga yuko igihe cyose piano yakoreye muziki urumva akarekana Bruce Melody atakirima atarakirima akora muziki yaberetse
ushaka gusanga wenda ibihangano byo yende bitarageze inaha reka sha yarariyeze sinza hano yari sho rusanga yarariyeze yo hasi reka sanga yari ku ishuri aho asuvuga hari abantu hari kavukire n'ari no ku ishuri nayo yaragiye kwiga ajye kwade none se oje nese reka cyarageye ngo aramagamo n'amitenye kwiga so kubuze abanyarwanda barimo baragenda urumva bajya bakajya hanze batorotse bagenda bagera hari ugasanga kubagarura bibaye bibazo akaza yivugisha ngo baragiye kandi ushaka kwinangira kandi bamaze kutubwira ko tutagomba kwinangira kavukire nyemera niba nakoze indirimbo naremeye akayobora igihugu naremeye kavukire nyemera naremeye ariko uvuga ngo ubwize ukuri uyu munsi akaba yagarutse ahubwo icicaro ubanze ushakisha amakuru umenye ngo avuye yarari wombere kutangira unamumbwira urumva ko nyine kugushaka gutana muzi inde ndusuko piano ramuzi nabaranze aho ubwo rero niba muzanye subwo rikumbaza nabaranze kavukire nyemera mujyaranze Hey. Nuko mbizi neza yuko umuntu wese twa ngo ni producer mu Rwanda wakoze kera akakanya arimo arabura kubera ko ufite urugero rwa hafi mwabonye ukuntu tune ama system yagiye nise nese kugutabaruka cyangwa se kuba mbere akajya gutabaruka ntabwo aratangiye kubona ibiganiro avuga ati bimeze nabi wari umuzanari nise niba arameze nabi ari umutamira nabi yarwaye mareka nkwere ikintu utazi n'ikimwe iyo utari hiti mu Rwanda uraraburiza umenye neza mwana w'umunyarwanda ukora umuziki Nuza mu muziki kwa zidafite ikintu bita hit mu Rwanda umuziki wabo ntakiri kumare nuko ari umuziki numenyekane ntakiri kumare urimbo bona nk'abandi Uyu muhiro kumva afite amagambo angaha avuga nk'ari ko ikiye abanyamakuru uyu nguyu numwanzi wawe uwandi wowe ntago ukunda abantu ntago ukunda urubyiruko kubera iki Fite impamvu ya mbere Yese ndi umusaza ugira abantu bari kwangiza game Nese mu bintu uvuga byose aho ndi kubeshya ni he Reka mwe mukora imiziki mutashaka no gukora ama promotion Promotion ni mara kwikwishyura amafaranga ariko mwabarogeje ubu ibintu babaza bemerana kabigusubiza VIP time maze kabigusubiza Ese nari imari njye wigeze umuntu Dore ko n'ingu bambwiye ko amashuri yize atari byo imana nakora VIP None se njye amafaranga nayari yaho njye nari imari Chacha kasha bagira ikizere Ngira ngire ntago tubize bwaje Ubu nyine baragwa nyine babona nyine nawe nyine uri nuza nyine uri kadogo Umva nkubwiza ukuri umuryango ni intwaro Asundi bwara yabahaye ubwo bwa mutangiye kunsubiza imama mu bihe mwana cyangwa cyangwa umuharo uzamuka utangiye kunyuza ibice byanjye mwana naye namasezerano mwana agiranye naye namasezerano mwagiranye umuntu wize wize accountancy ni gute uhereza umuntu amafaranga nimugera amasezerano wowe niba utabizi neza ko iyo muri kwe n'umuntu utwe ngo ni umustar fifi utari umustar ntabwo ngiye mbihakana kujya kumurega ariko uyu munsi kuba utaramureze nuko naye namasezerano mfite na proof nyine ubwo nyine wize nawe usubiramo nawe ni umusazi imana usaba message ngiye muri fite no muri nuza byose wongera wari message nagiye nandikira n'abarakeka nafite ubwo uzagenda uya presentinga nyine turiye nyine bakwishyura amafaranga bi presentinga miki se bi presentinga miki none kuki niwe barabicecese bakagira kugira ngo banyere card entertainment nanjye naje muri entertainment bame hamwe twicare ese kuri gubi vuga nabyo utaragiye kubareka kuko niba ubibabaye kuri gubi vuga njye nagaruka kugira ngo njye bibasenye ndashaka kugira ngo bikore ku mwana wese w'umunyarwanda uzi kazaca mwiyo nzira nago njye ndu umuntu uje kugira ngo mbe ntazi ibyo ndi gukora uzi ko neza iyo uvuze ikintu kirwanya umuntu haragufashe mu mufuka yakuramo Hama hamwe nyine niyo mpamvu nabyeme nkatanga niyo mpamvu ngiye kuvuga amagambo nanjye tuza rero rero hama nanjye vuga ibyo nshaka kubera yuko ni wara yari iraniyo kaduhangiye urugendo nanjye nzagenda nzagenda nyicu ndo kira gisheke n'ibigomba nzanakiryaho mita ngwere zirindi jambo uri gushaka kugira ngo wirengagize kontara z'abantu b'abanyarwanda batanga mu gihugu ahangaha hariyo banayigwereza idasinye byuzuye umwana akamuhamagara ngo tujye guha kontara bakaguha kontara y'igihuriga Ubu subwo nawe bagweza idasinyo kandi wariza accountancy. Ubu ngubu namaze kumenya bwaye kwa kuba aramborogeje. Ubusuzo abantu bamaze kubikora basa mu gitondo no borogeje ubu ngubu. Mu ndi mama deni urumva? Ndete shyiramo abantu bose bakoze muri 155 yemu mita mita zamo fata ku mavuta wa mbere wowe. Fata ku mavuta. Nyuma yo kugira ngo wifate uvuga ngo sikaye tuvugira ubyiruko urumva? Umushyire nk'ari umuntu mubi bitewe nuko n'amagambo minisitiri yakoresheje yakojemo ijambo rya Skaito twamaze kubona yuko uyu muntu bamufitemo icyizere none se wavuye kuri kontakte wirukanka anose ugenda ukora amafaranga ariko byarangiye n'ubundi ibyo ushaka kugira ngo wirahire abakire genda baguca umutwe nyine ubwo nakubonye nkahita nzamuka tugera ku muntu witango element nyuma yo kuza akadukira ikimeni urumva avuga ko ngo njye kujya muri gospel ngajya gukora imiziki ya gospel byarangiye byahindutse baravuga ngo ntabwo bizashoboka ko azigera agenda mu muzigo mu mese mike wafuroga ko hama hamwe nyine hama hamwe uzajya he ejo muri ko baravuga ngo ngajye kumuteza depression uko yamufashe nyine agiye kuri afuroga ko iyi njyana bavuga ko ari nibye
mara ko ngiye fitinjana yange nakoze yitwa ngo iki ifite amateka bayita yugi iyugi iyugi umva ko atangiye kugwanjye gukora copy iyugi iri ninjana aya redi nago nje kwa beats zigigana mukoresha amagana gora zikumvishije zirangyana zimaze imyaka 4 nko zirangyana imyaka 4 imyaka 4 se metre avuze ko imyaka 4 ubwo yaranyibaye package se afora afronare nibiki ni intare ze nyine gorye kufite nari bitu congratulations kwera kufite intare yawe kavukire nange mfite iyugi ryanje naga ari mana mayugi ntago ngevuza mayugi mvuza iyugi ubwo nyine ubwo hazazamo imiyugi nyine se no byumva nyine imiyugi se ni iyugi birahura ako mwaje butaruka kinyarwanda imiyugi se urayize mana uru rusasa ngiye cyo kinamaze kubona cyo kandi mana ufite ikibazo wowe mu mutwe wawe mana kwanza uri numujura w'indirimbo yaba ntago njya kugaruka irandirimbo bita bon appétit murongeye misubiremo neza umuntu wayibye Bruce Melody dore n'uyu ngutwe icanyanga bita Muhire Johnson aya uploading kuri channel yiwe Bruce Melody atarayikora abantu benshi barabatungura uyu muntu agira ngo channel yari abantu babizi kigeni wabikoze wowe ukwiyogira ngo ugende wicare n'abantu mwagiye muza muri game gitekerezo kimwe nkize mwiyugi rakare ko nago nago cyangwa mwiyugi sofite karibu yo kwicara mwiyugi ryanjye naryo wowe nabwo ushobozi ufite undi midene ahubwo wazashatse ukuntu uhindura ukajya ubwira abantu tubabwiza ariko wenda reka ngukuremo akanya gato uri hagati na hagati kubera yuko umane ikiganiro abandi bari barabyanze Muhire ugeze hagati we nari njye ngo n'ikiganiro abandi basigaye babyifuza ko kukiba kandi barakikwimye izi mbese ziri ngo wampaye ikiganiro ngo wampaye ikiganiro gaswere uwo mu kiganiro ugeze mu kiganiro wa kinyenda arakurirwa nyirukankaho nakwirukanze imyaka igera kuri 3 uri kumbwira ngo mu kiganiro warabyanze ngo wowe nta bushobozi ufite ubu ngo uri kuri nkurukanka ahubwo numenye neza nzakuniga barasuzambona tugana ku musozo ndashaka kugira ngo mbwire abakire bose barimo abangaha bari gutekereza ku muntu bita ngo Prince Keys na element y'abageranya ibi ntabwo bishoboka umuntu wazanye injyana ye n'umuntu kopiya ntabwo bahura element aracyabayoboye nimwabigenze gute aracyabayoboye aba bana bafite amacano bagiye bazana mu Rwanda kugira ngo batange amakuru harimo n'uyu nguyu bita Muhire Johnson mubagendere kure urumva nkahita ngaruka no kuba abantu bose ndi kugenda nkatira urumva niba uzi neza ko wo muri 55M ushaka kugira ngo utandukanye abantu kandi ari umuryango ukoresha amafaranga yawe ninga ufata ndakurya ku mutwe abantu bakumenye wowe Keni urumva nawe coach Gaheri ngo mufite amafaranga mubyitegure neza ko ubifata ku mavuta mwazanye ngiye ntabwo mutinya mana uru ni urwanda rw'abanyarwanda kandi utavugira ngewe nge nzakuvugira ubyangu byemere nge nipanze akazi ubwo reka tunasoze rero ubwo urakoze cyane.